izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina shalom kristu yezu akuzwe turi kuwa gatandatu tariki ya 12 kwezi kwa munani 2023 turahimbaza abatagatifu clarisse hilaria na hirikurani abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza kwa gatandatu ni umunsi kiliziya idusaba kureba umubyeyi wacu Bikira Mariya. Uyu mubyeyi wabaye kuri iyi si, uyu mubyeyi uhora dutoza gukunda Yezu, tumwumve, tumwumvire. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Ivuguramategeko umutwe wa gatandatu umurongo wa kane kugeza kuri 13. Muri iyo minsi Musa abwira imbaga y'Abayisraheli ati Israheli tega amatwi, Uhoraho Imana yacu ni we nyagasani wenyine. Urakunda Uhoraho Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'imbaraga zawe zose. Bavandimwe, muri ibi bihe turi mu bihe bikomeye by'ukwemera. Turi mu bihe abakristu bamwe bacitse intege. Kuva muri COVID abantu basubiye inyuma, bamwe baretse gusenga, abandi basengera kuri telefoni, abandi basengera kuri radio, abandi basengera kuri televiziyo, abandi barabiretse burundu, abandi basenga bya nyirarureshwa, abandi barakonje, abandi n'akazuyazi. Musa yabwira Abayisraheli ati uzakunde nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose. Muvandi, umutima wawe ni iki uha agaciro uyu munsi? Ese usenga n'umutima wawe wose? Usenga n'amagara yawe yose? Usenga n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose? Iki bigaragaza nuko insengero, kiliziya zizamo abantu bakeya. Ikibigaragaza ni uko abantu bamwe baba ku mbuga bakazigarukiraho ntibagere mu nzu y'Imana. Ikibigaragaza ni uko abantu bavuga ntibakore, cyangwa se abantu bagahera ku tuntu dutoya gusa, ariko kugira ngo bagire commitment mu Bukristo ugasanga birakendera. Abasoma ijambo ry'Imana ntabahari, abigisha amasakramentu ntabahari, abitangira ibikorwa by'ivanjiri by'inkuru nziza ntabahari, abitanga mu miryango remezo ntabahari, abajya mu magurupe y'abasenga ni bakeya. Ese uhugiye mu biki? Muvandimwe, umva ijambo ry'Imana ngo uzakunde nyagasani n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Hari umuntu wigeze kumbwira ati ngiye ndashaka gukorera Imana rwose ndumva nyagasani ampamagara, hanyuma ambwira n'abamuhamagara gerageza kubimufashamo. Icyo gihe yari umushomeri, ariko yamaze kubura akazi aranyandikira ngo ati mase mfite akazi kenshi sinazajya mbona umwanya wo kujya gusenga. Hari abantu banga kujya mu magurupe runaka ngo ntibazabona umwanya, bagakomeza kuba abanyamwigendaho, kandi uko abanyamwigendaho mu Bukristu ni kugwingira. Umukristu udasengana n'abandi aragwingira. Umusenyeri witwa Kardinali Daniels yaravuze ngo umukristu usenga wenyine aba yenda gupfa, aba yenda kuzimira. Nusenga wenyine ube uzi neza ko utazigira ukura. Musa rero yibutsa Abayisraheli amategeko y'Imana. Amategeko nguhaye uyu munsi araguhore ku mutima. Uzayatoze abana bawe, uyababwire igihe wicaye iwawe n'igihe ugenda mu nzira, igihe uryamye n'igihe ubyutse,
uzayagira ikimenyetso kidasibangana mu kiganza cyawe, uyatamirize mu ruhanga hagati y'amaso yawe, uzayandike ku nkomanizo z'umuryango w'inzu yawe no ku marembo y'umugi wawe. Urumva ahantu hose uzashyira amategeko y'Imana kugira ngo utazayibagirwa. Ugenda mu nzira, uryamye, ubyutse, ukora, ahantu hose uri uzibuka amategeko y'Imana. Uhoraho Imana yawe namara kukwinjiza mu gihugu yarahiriye abasokuruza bawe Aburahamu na Izaki na Yakobo bazakiguha, uzasanga imigi minini kandi myiza utubatse. Twese duhabwa ibyiza byaruhiye abandi, byaruhije abandi, twamara kubigeramo tukibagirwa ineza y'Imana. Muzabona amazu yuzuye, ubwoko bwose bw'ibintu byiza utabonetsemo, amariba ahora yuzuye utafukuye, imizabibu n'imizeti utateye. Numara rero kurya ugahaga, uzirinde rwose kwibagirwa Uhoraho wagukuye mu gihugu cya Misiri, mu nzu y'ubucakara. Uzatinya Uhoraho Imana yawe, aba ari we uyoboka, izina rye aba ari ryo urahira. Muvandimwe, ibi Musa yabwiye umuryango w'Imana natwe arabitubwira. Uramenye mu nzira zawe zose ntuzibagirwe Uhoraho. Abibagiwe Uhoraho rero ndabibukije, nimumugarukire inzira zikigendwa. Turazirikana Zaburi ya 17. Uhoraho ndagukunda, wowe imbaraga zanjye n'agakiza kanjye, kandi Mana sinzakuveho bibaho. Ivanjiri ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo umutwa 17, umurongo wa 14 kugeza kuri 20. Muri icyo gihe Yesu amaze kwihindura ukundi ku musozi ari kumwe na Petero na Yakobo na Yohani, bagera iruhande rw'inteko y'abantu. Nuko umuntu yegera Yesu aramupfukamira agira ati, Nyagasani, babarira umwana wanjye urwaye igicuri akaba ameze nabi, kenshi yiroha mu muriro ubundi mu mazi. Namuzaniye abigishwa bawe ariko ntibashobora kumukiza. Yesu arabasubiza ati, mbe bantu b'iki gihe babemera gato kandi b'inkozi z'ibibi, nzabana namwe kugeza ryari? Nzabiyumanganya mpereze hehe? Nimumunzanire hano. Nuko Yesu acyaha iyo roho mbi imuvamo, ako kanya arakira. Nuko abigishwa begera Yesu baramubaza bati, niki gituma twebwe tutashoboye kwirukana? Arababwira ati, nuko mufite ukwemera guke. Koko ndababwira ukuri, iyo mugira ukwemera kungana n'impeke y'ururo, mwabwiye uyu musozi muti, vaha ujye hariya, ukahajya, kandi ntacyashobora kubananira. Bavandimwe, Yesu aradusaba kugira ukwemera. Dufite ukwemera twakora ibitangaza, twakora ibyo yakoze ndetse twanabirenza, kuko yadusigiye ububasha bwose. Ni kenshi twemera mu magambo, ariko twagera mu bikorwa tugomba kugaragaza kwa kwemera kwacu, tugatsindwa n'ubwoba. Mureke rero uyu munsi duhe Yesu ubwoba bwacu, maze abuduhinduriremo ingabire y'ukwemera. Niwemera urabona ikuzo ry'Imana. Nyagasani akwiyereke, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.